Tugeraho muri za Siri, ariko muri za Siri zitujyane. Mbwira abantu ko kugeza ubu rwose amakuru ava mu Nzove, Emery Bayisenge ntawe uhari kuko yagize imvune, yagize ikibazo cy'umutsi wo mu itako. Ntabwo azagaragara kuri umukino w'ibiri official kuko ari gukora imyitozo wenyine. Ariko andi makuru akavuga ko rwose kugeza n'ubu ngubu Afahami atiteguye gukinisha Yusu, ntabwo ngo azamukoresha kuko abona atari Nibyo. 100%. Birakwiye. Kandi ngo buriya amaze kugira icyizere muri ba Fabrice Na ba Rushema. Na ba Rushema. Niwe Rotifi rwose. Yizera cyane abana bakiri bato. Arabizeye. Noneho na système ye ngo y'abadefanseri batatu yizeye rwose kuzayitangiza, ahubwo agahindura nk'uko amaze iminsi abigenza. Sasa za Siri zinasemaje? Ikintu cya mbere, Tadeyo ngo aho akubutse muri Kenya mu bakobwa, niho mpera mbihuza n'abagabo, urabyumva, ngo arimo aravuga ngo munshakire umukobwa wese uzi umupira muri iki gihugu, mushyire mu ikipe y'abagore ya Rayon Sports. Wala. Uzi impamvu? Buriya Rayon Sports iyo itsinda ikinjira mu matsinda ya Champions League, bari kwiha 250,000 by'amadolari. Yavuze ati twari dufite hafi 330,000,000, none zitunyuze mu myanya y'intoki. Yakaniye, aravuga ati tugomba gushyira imbaraga mu ikipe y'abagore. Harimo akantu. Murabizi ko batsinzwe nyine n'iriya kipe yo muri Tanzania, JKT. Ikipe ya gisirikare. Kandi ikibabaje, banatsinzwe ari ibintu ngo bashoboraga kwirinda, ngo bari bize ko iyi kipe ikina imipira yo mu kirere, barangije ku munota wa kane gusa baransa umupira, gardien ananirwa gusohoka ngo awukuremo, barawumutanga, baragenda batsinda igitego mu buryo nyine budasobanutse hakiri na kare. Rayon Sports ubundi yari izwiho kudefanda neza, ntitsinde byinshi, itsindwa kare, ibura igitego, birarangira. Ariko bivuze ngo nk'uko bivuga, Tadeyo yabonye ko hamwe mu hantu ho gukura amafaranga harimo ni muri iyi CECAFA muri Rayon y'abakobwa, y'abagore. kubona iyi tike yo gukina amatsinda ya Champions League y'abagore. Cyane. Ubwo rero ntibizabatungure nimubona ikipe y'abagore ya Rayon ikomeye. Za siri rero, nk'uko wari umaze kubivuga, Unamaliza za ndani. Izo ni za ndani. Ubwo turagiye Rayon Sports. Abayobozi ngo basabiye umutoza Afahamiya, nubwo ari gutsinda, baramubwira bati défense y'abantu batatu, wowe kabyara we, wowe kagira Imana we, wadufashije tukareba ko twakina défense ya bane, kubizi neza ko abakinnyi système yawe ya batatu, nubwo twayitsindiyeho Kiyovu, dustrugglinga, ko Kiyovu yabageranagamo mu minota 30 ya mbere y'umukino. Kandi nk'uko Rugangura yatunyuriye muri bamwe mu bakinnyi, bakavuga ati iyi médiane ya Singida irimo Aucho, ikabamo Kratos Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka, huyo maestro yatsinze ibitego bibiri kuri finale. Baravuga bati warwanye tukareba yuko iyi match tutayitakariza i Kigali, ugapanga ikipe neza. Afahami aravuga amagambo abiri atuje cyane, arababwira ati si ikibazo cya système, si ikibazo cy'imipangire, nuko bajya mu kibuga igihe cyatubanye gito cyo kwitegura bihagije, ntitwagize amace nyinshi za gicuti, ariko bake mu bakinnyi nizeye ndi bubakoreshe byibura bamaze kubyumva. Ariyo mpamvu nka Emery ufitemo akanoka ko yatangiye imyitozo, ariko ntabwo yizewe neza 100%. Ariyo mpamvu Yusu utarakoze n'aga pre-season na gake, murabizi ko yaje nyuma we na Fonganye, abavuga ati twaba tubaritse aba bana bakinnye akaba aribo bakina. Ubwoba bukaba ubuhe rero, ibeni inshuti yanjye? Baravuga bati iyi défense y'abajene bato gusa izashobora guhangana na Singida? Abajene ndavuga Rushema, abajene ndavuga Fabrice, abajene ndavuga Kabange, ni bato mu myaka, ni na bato muri expérience kuri match nk'izi, ko ntawe wari wakina match zo kuri no Kugira ngo kariba. Se no kugihagarara, usibye Rushema barabasumba urebye aba bataka ba Singida. Abata kuvuga harimo Elvis Rupia ndetse n'uwo bita Mwakumalanga baguze muri Congo, ari top scorer wa shampiyona y'igihugu cya Congo. Mwakumalanga, barebare b'imbaraga cyane, abatakishije babiri. Ariko ngo nubwo aho bitameze neza, ya Mana y'u Rwanda ikunda Rayon, médiane ya Rayon ngo arimo arayikoraho akazi gakomeye. Akeneye kuzakora icyitwa mid block, ngo ntakeneye ko barizagenda anasohoka hagati mu kibuga. Uwo bita Bigirimana Abedi Lokando, umwana wavukiye za Fizi, arakubwira ati agomba kuba ahagaze, Umurundi Guru arahagaze, uwo bita Sefu ahagaze, ngo nibo bari gutekerezwa muri first team cyane. Bivuga ko hari igihe twabona Richard abanje hanze muri iyo match. Akavuga yuko abakinnyi batatu hagati bazaba bari ku murongo bakoze ikintu cy'urukuta hagati, bakiyongeraho ba wing back babiri. Urimo urabibona? Abo ba wing back babiri rero nibo bari bari kumubwira bati basi hariya kwa Paul Sindi Jesus wamukuyemo ukagira Imana, basi ukongeramo na Richard bakaba bane hagati, urwo ruhande ukarwica. Abandi bakanamubwira bati wo kabyara we Serumogo ko ari centre gusa, ari crosses, watekereje uburyo umuntu witwa Aziz Basane Kuranya yabona umwanya, ko baravuga bati dukeneye abantu badufasha kurema ibitego. Niba abo bantu bazakora bloc yo muri médiane, abo twari tuvuze batatu, dukeneye abajya imbere noneho bikora bakajyanaho imipira. Bakavuga bati rero wakabaye uri imbere Abedi, ahubwo Richard nawe akisangana na Sefu hagati kugira ngo Abedi ajye Ajye imbere, kugabura imipira. Noneho ukareka Serumogo, ukarekura umuntu witwa Aziz Basane Kuranya akazajya azamuka. Kuko rero iravuga ngo tutabikoreye i Kigali kuri uyu mufana 7000 tuzaba dufite muri stade, twajya kubikorera muri Tanzania. Ubwo izo mpande zigakina ndi rwacu? Eh? Iburyo n'ibumoso hagakina Bo baramusaba Kugambanira amatike, ikipe. muze mushyigikire Rayon. Ubuyobozi ngo Byaba ari bwashyizeho ishyano amadolari Murera 300 igarikiwe i Kigali. Kuri buri mukinnyi. Amadolari 300 kuri prime, kandi ubwo aya ni ay'ibanze abakiri 420,000 by'amanyarwanda.